Welcome gentlemen. Ubu ngubu tugeze ahantu noneho bita Mutenderi, akaba ari mu karere ka Ngoma, ahagiye kubera shampiyona y'icyiciro cya kabiri mu bagabo. Ubu rero kano kanya tugiye kubanza dutembere ikigo, noneho turebe ese iyi mikino igamije iki. Noneho urebye n'imyiteguro y'abanyeshuri, urabona ko bari mu masuku bitegura iyi mikino. Ubu mu kanya gato rero ni imikino tugiye kubanza tugiye, ariko mbere y'uko icyo bitangira, reka tubanze turebe ngo ese tugiye kwinjira mu kigo turebe imyiteguro ya hano mu kino kigo cya Mutenderi, yewe ndetse tugire na bamwe mu banyeshuri cyangwa se bamwe mu banyeshuri biga aha ngaha tuganiriza nabo. Ubu urabona ko twinjiye muri gate yabo. Noneho winjiye muri gate, urabona ko uhita winjira muri playground yabo. Urabona abanyeshuri bose noneho ko bari mu masuku. Ariko mbere y'uko dutangira ikiganiro, reka tubanze noneho tugire ngo tuganire n'umwe mu banyeshuri bari kwitegura aha ngaha. Ubona bari mu masuku arimbanyije cyane, urabona ko abantu bose bameze neza cyane. Reka noneho tugiye kwakira umwe mu bakobwa aha ngaha bakina umukino wa handball, agire kimwe umuntu adutangariza, wenda tugire kimwe mu mpere iyo mikoro, agire ikintu atubwira. Mushiki wacu, komera cyane. Ndakomeye. Umeze neza cyane. Meze Ubundi mu neza. mazina asanzwe bakwita nde? Bahita Ikirezi Filisa. Bakwita Ikirezi? Filisa. Ikirezi Kirisi, Ikirezi Kirisi, amakuru yawe? Meza. Bo tugize amahirwe yo kugera hano mu karere ka Ngoma muri TSS Mutenderi. Uri umwe mu bakobwa bakina handball. Muri wowe n'iki kintu wumva handball, ni iki kintu cyatumye wumva uyikunda, ukumva wayikina? Muri make, ikintu cyatumye nkunda handball, mu buzima bwanjye nyine nkunda siporo, akarusho nyine handball nyine kubera ko nakundaga kuyireba nyine ku makuru, ku mbuga nkoranyambaga, byatumye nyikunda cyane. Ese wenda nk'abakobwa wenda bakina aha ngaha, kugeza ubu ngubu mukina muri shampiyona? Oya, ni interscolaire. Ni interscolaire. Ni Yego. Interscolaire. Ubu ngubu mugeze mu kihe cyiciro mu rwego rw'akarere? Mu rwego rw'akarere tugeze icy'akarere twaragikinnye turagitsinda, tuzamuka turi aba mbere. Dusigaje gukina icy'intara. Okay, noneho ko ubona hari abana bato cyane bakina handball basigaye, yewe ubu ngubu bari kubona call-up muri équipe nationale, yaba muri équipe y'abakuru cyangwa se muri junior, abatarengeje imyaka 17. Wowe nkawe umuntu ukina handball, ni iyihe ntumbero wumva ufite ku buryo nawe wavuga ngo igihe cyose uri ready yo kuba wenda wazamura urwego ukaba wahamagarwa muri équipe nationale wenda y'abatarengeje 17 cyangwa se mu bakuru? Icyo gitekerezo ntacyo uba ufite? Icyo gitekerezo mba ngifite cyane rwose, kuko nyine inzozi zanjye mba numva, mu inzozi mfite mba numva ku rwego rwanjye nyine nshaka kuzamuka, ku buryo haramutse havutse nk'indi kipe nyine wenda y'abakobwa, wenda urugero ni nk'iya polisi, njye mba numva mfite wenda nk'intego yo kuba nyine najyamo. None se ni iki kintu ushishikariza abandi bana b'abakobwa babona umukino wa handball kandi ari umukino wenda mwiza? Ni iki kintu wabashishikariza kuba wenda bakunda umukino wa handball, bakaba baza bakifatanya, bakaba banawukina, kuko nawe urawukina warawukunze kubera ko wawubonye? Ni iki gira nk'abandi bana b'abakobwa ushishikariza, ubabwira ati ni iki kintu wenda wumva wabashishikariza cyatuma bakunda umukino wa handball? Okay, ikintu ngiye nabashishikariza nyine ku giti cyanjye, nabashishikariza nyine gukunda. Iyo ugiye mu kintu ugikunze uragishobora. Ikintu nabashishikariza ni ukwishakamo ubushobozi bw'uko icyo kintu bagishobora, ubundi nyine bakagikora. Noneho hano ugendeye, urabona harimo abana benshi cyane b'abakobwa bagiye batandukanye. Ni iki kintu hano mu kigo mo imbere iwanyu hano kibafavoriza gutuma wenda mukunda uyu mukino wa handball? Ikintu cya mbere kidufavoriza kugira ngo dukunde uyu mukino, cya mbere nyine ni support duhabwa n'ubuyobozi kubidukundisha. Ikindi kintu gituma nyine dukunda handball, bakunze kutwereka nyine imikino, highlight ziba zarabaye nyine, dukunda kuzireba. Ni ukuvuga ngo umuyobozi wanyu cyangwa se coach wanyu Alex, ni ukuvuga ngo afata time, hari igihe kigera akababwira ati muze bana twicare, akabereka imikino ya handball yagiye iba, ukabona harimo abana bato, yewe mugiye murusha ingufu, ariko ukavuga ati uriya mukino kubera iki ngiye ntawukina? Yego. Okay, urakoze cyane rero, imyiteguro myiza, naho mu kanya match igiye gutangira. Murakoze. Noneho ko tugeze hano muri playground ya kino kigo, noneho tudatinze gatoya, reka tuganire n'umwe mu banyeshuri, umunyeshuri noneho tuganire noneho n'umwe mu banyeshuri bakunda umukino cyane, umunyeshuri ukomera cyane. Komere cyane. Yego, wageze ukazamura akajwi, zamura ijwi cyane. Byakunda. Hano rero ni hamwe hagiye kubera shampiyona y'icyiciro cya kabiri mu bagabo, akaba ari mu kigo cya segonderi ya TTC TSS Mutenderi. Ni iki kintu ese muri rusange ukunda umukino wa handball? Umukino wa handball ndawukunda cyane. Gerageza uzamure ijwi ariko gatoya, nta kibazo. Umukino wa handball ndawukunda cyane. Oya, sound yireka, nta kibazo gutya. Umukino wa handball ndawukunda cyane, ndanawukurikirana. Mutenderi TSS rero muri handball ni ikipe nziza, ujya ubona ukuntu ku ruhando ikunda gukompeta neza cyane, ikaba inazana ibikombe byinshi cyane. Byatumye rero nisanga muri kino kigo cya Mutenderi, bituma mbasha gukunda umukino wa handball, kubera ko muri Mutenderi handball ari igerageza kuzana ibikombe byinshi, kandi nkabona ari umukino mwiza. Noneho se ugendeye gakeya, wenda ugendeye no ku makipe agiye kuza gukinira ahangaha, yaba yewe ndetse no ku bakinnyi mufite bakomeye cyane, urabona hari ibyishimo abakinnyi banyu bashobora kuza kubaha? Ariko tugende turaganira, tugende turaganira, unyereka kino kibuga cyanyu, tugenda tuganira. Ngendeye ku makipe ari buze gukina ahangaha, usibye wenda nk'ikipe mbona iri buze gutanga akazi nka TTC de la Salle, ariko ubundi ku zindi match zose rwose ndabona Mutenderi iri buze gutanga ibyishimo ku bafana bayo, kuko nkurikije n'ukuntu bagiye bahura mu mikino yagiye ishize, yabashije kujya igenda ibatsinda, kandi ubona ko ibatsinda idomina. Kandi Mutenderi ndahamya neza yuko ifite squad ikomeye, ku buryo uwo yabanzamo wese afite capacité yo kuba yazengereza adversaire bari buze kuba bahanganye. Noneho ugendera no ku myitegurire, urabona ku mpande zose zigiye zitandukanye, urabona ko abanyeshuri muri mu masuku arimbanyije cyane. Wenda ni iki kintu hano bemerera ko abafana binjira hano mu kigo bakareba umupira, cyangwa ntago babemerera ko binjiramo mu bafana? Ku kijyanye n'abafana bo hanze batari abanyeshuri, byagorana ko bapfa kubinjizamo, kereka wenda hagize impinduka zibaho bakareka abaturage bakaza kureba umupira. Ariko ubundi ahangaha abanyeshuri ba Mutenderi ubwabyo, kuko ukuntu bakunda handball, barabitabiriye rwose. Uraza kubona iki kibuga cyose abafana bose bacyuze, ahubwo babuze n'aho bakandagira, kuko handball muri Mutenderi ni umukino ukundwa n'abanyeshuri muri Mutenderi TSS. Ese ahangaha ubundi hari ekipe y'abakobwa n'abahungu, ndakeka? Hari amakipe y'abahungu kuri handball ndetse n'abakobwa kuri handball, yose amakipe arahari. Yose arahari. Noneho ugendeye ku ni iki kintu ubona iki kigo cya Mutenderi TSS Mutenderi irusha andi makipe cyangwa se ibindi bigo biherereye hano mu karere ka Ngoma, kugira ngo ibe ifite handball iri ku rwego rumeze gutya, ifite abakinnyi bakomeye? Ese bagenda bakora recrutement ikorwa wenda ugendeye ku ki, wenda mu bumenyi bukeya ugenda ubona bitewe n'abakinnyi bagenda baza mwa kino kigo? Ikigo cya Mutenderi TSS, ikintu cya mbere kibanza gukora, aricyo kintu mbona gituma gitsindisha andi makipe, ifata abana batoya baba baje kwiga ahangaha muri kino kigo bakiri aba level 3, ikabatraininga, bikarangira umwana koko ajya kumaramo ahangaha imyaka 3 amaje kuzamura rythme, ndetse amaje no kugira ibyo amenya, cyane ko ifite umutoza mwiza nka Ndabikunze Alex, umaze igihe muri shampiyona y'icyiciro cya kabiri muri handball mu Rwanda, ndetse akaba n'inararibonye, akaba afite experience mu bintu bijyanye no gutoza, ku buryo umukinnyi wese urimo gukinira ikipe ya Mutenderi TSS arimo gutozwa na Ndabikunze Alex, umutoza mpamya yuko ari mu batoza beza mu cyiciro cya kabiri mu Rwanda, cyane ko bajya banamuhamagara muri senior team muri handball. Urumva ko ni umutoza ufite experience, inararibonye, ni ukuvuga ngo byanga bikunze ni umutoza mwiza cyane. Nicyo kintu mbona andi makipe yo mu karere ka Ngoma ndetse n'ayandi yose Mutenderi arusha, ni uko afite umutoza mwiza uzi gutoza. Noneho ugendeye kuri bano banyeshuri, urabona abanyeshuri hano benshi cyane bari kugenda binjira, urabona bagenda binjira hano abanyeshuri. Urebye nihe signal babahaye? Ni ukuvuga ngo mufite hano fan club ahangaha, ku buryo ibintu hano uraza kuza ku wese ubona umupira araza kuza kubona abona ibintu ari sawa cyane. Ahangaha harimo fan club, kandi n'abanyeshuri ba Mutenderi TSS ubwabyo ku kuntu bayikunda, urabona ko biteguye kare, utuntu twabo twose barimo baradushyira ku murongo. Mu kanya match rwose urabona ko iri buze kujya gutangira bameze neza cyane, tanu kwa tanu, ibintu byose babishyize ku murongo. Hano nk'umwe mu bakobwa hano mu bantu bamwe bakina mu mukino hano handball, ni Wamuhagarariye umwana umwe akaza hano w'umukobwa. Wa handball. Eh.